تسفيلة وقت جنسية تبيع شو ما بكتير يعني يقوى هو mugihe cya jenoside tuvuga ko yatangiye 1990 ikarangira 1994 nabwo banayemeye ariko giye mpera kera cyane kuko indege hanutse kuri 6 z'ukwakane 1994 zirindwi mu gitondo nibwo baje abasirikare baje iwacu baza kutubwira ko twarashaka Habyarimana batangira kudukubita batangira kudusaka no gusahura ibyo bashoboye ariko baratubwira ngo bo baragiye abicanyi bari inyuma twahise tuva mu rugo turahunga kuva iwacu ujya nibwo mbona nteka yaje n'abasirikare bo kwasaba Imana uriya wari ngira ngo ari mwene wabona Habyarimana sinzi icyo yakoraga baza babwira ba bapadiri ngo nibadusohore dutashye abantu bose bari aho n'abasore batahe ngo barabarindira iwabo noneho mbona nteka padiri aramubwira ati ntabwo twabwira abantu ngo nibatahe icyo bahunze nticyarangiye ngo ariko hano hari Nyenzi azana n'abasirikare batangira kurasa barasa umupadiri ahita apfa yari n'umuhutu n'uwo ngo recteur ne bahita bamurasa ariko ntiyapfuye baramwe bakabajya 11 ubwo ku 10 barakomeje baza kutureba uko tumeze uko duhagaze ku 11 mu gitondo saa 3 nibwo hinjiye igitero gikomeye cyane cy'interahamwe nyinshi cyane badukuraho twari twihishe mu mashuri aho ngaho mu masare bahita badusohora ntaho twari kunyura bahise batwahukamo baratemagura twese bari baraho bose nta n'umwe wavuyemo mbese ni ukuvuga ngo twese baradutemaguye nigihe wavuyemo mu mirambo bagende bazi ko twapfuye bagaruka no kongera gutemagura ngo barebe ko hari abantu bagihumeka abana twari turi kumwe bari bagihumeka abantu bari batema narabyumvaga ariko nubwo bari bantemye noneho nanjye nzanzamutse baravuga ngo cya kigore bagiye kuntema ndaba ngo turaga kudusanga atakiriho baragenda ku mugoroba nka nijoro nibwo naje gukanguka ariko napfuye amaraso yanyuzeho ahantu hose nabyimbagatanye ntabwo nanjye numvaga nzi ibyo ari byo narabyutse nsubira muri ya mirambo kujya kureba ko ntawarokotse nkanjye nsanga bose bapfuye dede nta nubwo umuntu yumva icyo bamuha ngo kitwa indishyi ariko nibura no kumukura mu buzima bubi yatewe n'iyo jenoside ni igikorwa gikomeye ntiyakwita n'indishyi uretse ko njye ntabyita indishyi kuko nta wandi umwana wanjye abana batandatu se wabariha iki ntiwanterinda ngo mbabyare niyo nayitwara sinabyara umwana ufite imyaka 19 nk'imfura yanjye imfura yanjye ifite imyaka 19 uba wari umugabo ufite abuzukuru itariki yavutseho umwaka yavutseho iteka ngiye gukora aniveriseri mu mutima nkavuga ngo afite imyaka 40 ingahe uyu munsi afite 40 ingahe uwo abangana yashyingiwe ejo yarabyaye ntacyo nzabona kuri uwo mwana nta n'urwibutso rwe nzabona nta ndishyi wampa rero ngo irihe ibyo byose ariko